나와서 나왜 나와니 나왜 미스놈인 루루라랭게 나와서 나왜 나와니 나왜 미스놈인 루루라랭게 모비헤비고에 왕기에 코타존시가 너무 마쿠바 왕기에 코자모리마데 움베리소 콘보마모 무네제로에 신지헤바쿠 콘제 디쿵에나웨 우리브지시모브자제 나마호로야제 나와사나웨 나쿠제자 나쿠제 Fitum de Junge, Yanurum va Havari mo challenge nyenshi z'ubuzima, zibazarabayemo byanga bikunda umuntu akura. Ikindi ntago njye nasengaga, Mana we mukozi w'umuhanga. Ukora udashingiye ku buranga umva intimba njye mfite ku mutima aya marira mbese azashira uyu mwijima mbese uzahita ahariya mihana ubu habaye amatongo aya marira mbese azashira Uyu mwijima mbese uzahita ahariya mihana ubu habaye amatongo Murakoze cyane Ongera mana Merry Christmas kuri wewe udukurikiye nguha ikaze kwifuriza umwaka mushya w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kabiri abadukurikiye muri ahatandukanye ku isi Afrika Amerika Australia Uburayi ndetse na Asia mwese turabakiriye turabakunda cyane ndagusaba abadukurikiye utarakora subscribe kuri BMC Radio and TV Mother of Channels kanda aho hantu hatukura uzukomeza ubone ibiganiro byacu Nitwa Bonfils Gapangwa kuri Mike. Uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa umusore ufite impano nziza cyane uririmba. Abanyamurenge bafite impano z'uburyo bwose barashoboye. Niyo mpamvu kubashyigikira birakwiye. Nawe utaramenya agaciro k'impano ziri mu rubyiruko rwacu menya ko impano arizo zubaka igihugu arizo ziteza imbere sosiyete. Bityo mu gihe ubonye ikiganiro nk'iki zugiha umwanya utegere hanyuma wumva icyo wakora mu gushyigikira reka umutumirwa turi kumwe abanza abibwire hanyuma tuganire Murakoze amazina banyita Musore Gabi nkaba ndi umuhanzi uririmba indirimbo za gospel nkaba ntuye mu gihugu cya Kenya Nairobi Murakoze Gabi wibwiranye nk'umunyamurenge wanyu ni he iwacu twaturutse mu Mibunda uri umunyamibunda umunyamibunda hagana he neza mu mibunda muturambo wahavuye umwana gute aya navuye ndi mutoya ariko nyine nari nciye akenge wari uzi gukama sinari nzi gukama ariko nyine nari ntangiye kuziga iyo bavuze umunyamibunda wumva iki niki kizwi ku munyamibunda cyangwa kizwi mu mibunda cyari kizwi mu mateka ya mibunda mu mibunda hari hazwi cyane cyane ibintu by'ubworozi n'ubuhinzi ibintu nk'ibyo ngibyo Ni nk'uko abantu batoya badukurikira batazi amateka y'umurenge iyo bavuze mu mibunda ni ho hantu ha mbere uzi ubwira bakaguha amata amata haba amata menshi habaga n'abakobwa barebare beza habaga mbese abantu bo mu mibunda kabisa ni abantu bazwiho amata hagasubira hakamenyekana ikintu kijanye n'inkuba siko bimeze mana
ubushize namunganira n'umunyamibunda hano nibagiye kumubaza iyo ugeze mu mibunda ngo habe inkuba zadanje kenshi byatengagwa n'imvura ariko kubera nyine ibihe navuyeyo nkiri muto ngiye ibyo bihe bijyanye n'imvura cyangwa se amazuba ntabwo nabimenyaho cyane ariko nyine kenshi inkuba zategurwa n'imvura yahabaga cyane ariko aposto Gitwaza ngo yaje no gusenga zirahagarara ubu ngubu ngira ngo zisigaye zarashize zikubita ibiti gusa none nimba zigihari Yes, Gabi ni umuhanzi niwe tugiye kuganira muri iki kiganiro amaze gukora indirimbo nyinshi aradusangiza ibijyanye n'ibihangano bye ndetse n'impano ye ndetse usibye na gospel afite indirimbo yakoze y'umuco nziza cyane cyane ndatekereza ko abanyamurenge benshi bashobora kuba barayitegereye kuko n'indirimbo yakunzwe ayikoranye n'undi musore uri muri Amerika araza kwitubwiraho ariko reka dutangirire wenda imuzi kubijanye n'impano ye Gabi nk'umuhanzi umusore w'umunyamurenge iyi mpano yo kuririmba yakujemo gute wayitahuye ryari murakoze umuziki nakunda umuziki kuva kera nkunda gutegera abahanzi nyuma yaho nza kuja mu makorari tugenda niho kenshi natahuriye ko nyine n'ubu umuhanzi ariko nyine n'impamvu yatumye mba umuhanzi wa gospel nagiraga ngo ntange ubutumwa ku bantu mu buryo bw'ivugabutumwa bwanjye no gushimira Imana ku mirimo iba yarankoreye kuba ngeze ahangaha nibyo gushimira Imana ni nk'uko nguko gahunda yanjye mu muziki nayitangiye natangiriye muri korari mve muri korari noneho n'ubu ngubu nkorera mu murimo w'Imana muri korari usengereye hano nsengera mu ikanisa mu itorero rya IPC IPC riyobowe nande hariya riyobowe na Reverend Mureto ya ni ikanisa ryiza cyane rimeze nka sepake y'iwacu niryo kanisa twebwe abazashobora igisirimba tuba dukunda cyane yes hanyuma uko waririmbaga muri korari kandi n'ubundi watangaga ubutumwa kuki wahisemo kuririmba wenyine ugatangira ugakora indirimbo ku giti cawe ugafungura channel purpose yawe yari ye mu by'ukuri hari impamvu nyinshi zituma umuntu ku giti cyanjye impamvu nabaye umuhanzi nibwo buryo nabonyemo nari nshoboye bwo kuba nashima Imana bituma noneho ku byo yankoreye naho yankuye ntari bwinjire cyane mvuga indone ariko ni amashimwe kandi amashimwe ntabwo ni ubuhamya sinzi niba bishoboka wadusangiza kuri bimwe Imana yagukoreye byibuza bikeya mu mwanya muto noneho byatumye umasha kuvuga ngo ari indirimbo nshima Imana ku byo yankoreye nakuze mfite umubyeyi umwe nyine urumva haba harimo challenge nyinshi ziba z'ubuzima ziba zarabayemo byanga bikunda umuntu akura ikindi ntago njye nasengaga kandi atari uko nakoraga andi manyanga nko kunywa inzoga cyangwa ibindi bintu benshi tuvuga ko atari iby'abakristo urebye ibintu sinabarizwaga nko hanze kanisa ugasanga nyine mba mu yindi mirimo yo hanze gusa ariko ndakunda ibintu by'ikanisa nyuma yaho nza kuza niyunga n'ikorari ibarizwa mu ikanisa rya IPC iyobowe n'umushumba Reverend Mureta Bishop wacu aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamwita Zaburone nkuru nziza nibyo benshi bamuziho nyuma yaho nkomezanya n'ikorari ya Breast Choir ni korari nziza yamfashije muri byinshi ituma ngenda
menya ibintu bimwe bijyanye n'imiririmbire nkura mu kuririmba ari byo bimwe bingejeje ahangaha, ariko nari mfite numvaga nyine nanjye mfite ikintu kimbamo, nubwo nyine ntari nakitahuye ko nshobora kumenya kuririmba. Noneho ga urabizi nk'umuntu akoreye mu murimo ahantu runaka nibwo abasha kwimenya. Byatangiye ryari bwa mbere uje muri studio ukora indirimbo? Natangiye muri 2020. 2020. Yego. Ubu ni imyaka ibiri igiye kugera. Imyaka ibiri iri kugera. Indirimbo uririmba mu ruhe rurimi? Ndirimba mu Kinyamurenge no mu Giswahili. Indirimbo yawe ya mbere waririmbye ni iyihe? Bahita Ntawasa Nawe. Ntawasa Nawe. Ntawasa Nawe. Kuko ariyo ndirimbo ya mbere wabanjije, wumvise ko ariyo ugomba kubanziriza kuririmba. Icya mbere ni indirimbo nashatse nyine kuvuga ku Mana, ko ntahwanye nayo, mvuga imbaraga zayo ku bikorwa nyine nk'uko natangiye mbivuga yagiye inkorera njyewe, bituma nyine mpera ko nyishima ntangije iyo ndirimbo Ntawasa Nawe. Kufutangiye kugeza kuri none umaze gukora indirimbo zingahe? Maze gukora indirimbo zine ziri kuri YouTube channel yanjye, hakabamo n'imwe wavuze muri intro, nakoranye n'undi musore uba hanze, ariko ni igihangano cye, Waramufashije ni collab. yanamufashijemo. Yego. Ariko yo ntabwo ari gospel. Ntabwo ari gospel, ni indirimbo y'umuco. Muri izo ndirimbo zose umaze kuririmba, iyo ukunda cyane kurusha izindi ni iyi? Zose ndazikunda cyane. Ndabizi urazikunda ko niwe wazikoze. Iyo ukunda cyane kurusha izindi. Buri yose. Umuhanzi wese agira indirimbo, ariko hari n'igihe ubona n'abafanizi bakakubwira ati nkuzi kuri ya ndirimbo, ugasanga niyo yakunzwe, niyo yanarebwe, kandi warakoze nyinshi. Buri ndirimbo yose umuntu agira uburyo ayikundamo bitewe nyine n'ibihe byayo, ibi ku bantu igenda igeraho. Nanjye kuri ubu ngubu zose nzikunda bingana. Mbese bakubwiye nk'ubu ngo tugiye kudiritinga indirimbo zawe kuri cana ziveho, tuguha amahirwe yo gusiga indirimbo imwe, ni iyihe wavuga ngo wasige? Icyo kibazo kirakomeye ariko kandi ntabwo gikomeye. Nk'indirimbo nasaba ko wasigana ni indirimbo ya mbere nahereyeho bita Ntawasa Nawe. Kubera ko uri umuhanzi, ndagira ngo akanya duhe akapera gatoya cyane kuri iyo ndirimbo, nitugera imbere uraza kuturimbira kandi aho warimbye muri iriya ndirimbo y'umuco. Murakoze. Ntawasa nawe, ntawuhwanye nawe, mwisi no mwijuru urarenge. Ntawasa nawe, ntawuhwanye nawe, mwisi no mwijuru urarenge. Mu bihe bigoye wambwiye ko utazonsiga, no mu makuba wambwiye ko uzampora impande, umbere isoko mvomamo umunezero ye. Sinziheba kuko njye ndi kumwe nawe, uri ibyishimo byanjye n'amahoro yanjye. Ntawasa nawe. Murakoze cyane. Iyo ndirimbo turayibatuye, abantu bazasoza umwaka kabisa bamenya ko Ntawusa n'Imana. Indirimbo zawe uraziyandikira cyangwa ufite umuntu ukwandikira ukaririmba? Yego, ndaziyandikira. Biza gute inspiration kugira ngo ufate urupapuro ubone content wandike indirimbo? Buri wese agira uburyo yandikamo. Njye uburyo bwanjye nkurikije aho navuye, amateka yanjye niho kenshi inspiration ituruka, mu kwandika buri ndirimbo bitewe ureba tena n'ibihe uko bigenda biza n'ibiri aha hanze, ushobora kubona
ibihe abantu ibihe abantu barimo ugahera ko nyine uhimba indirimbo ijyanye n'ibyo bihe ufite ijwi ryiza mana ufite ijwi ryiza hari umuhanzi mushobora kuganira gutya wamubwira ngo akore kapera indirimbo bikanga kabisa no kuri stage ntashaka kuririmba live ugasanga barimba mo playback ariko ijwi ryawe kabisa n'udukurikiye ahita yumva ko uririmba utari gufosinga nk'abantu bamwe ndavuze hano dufite abahanzi benshi ariko abantu bararushanya impano umuntu nakora neza tuje tumuwapushetinga so big up kandi ndumva uko uzakomeza gukora cyane uzagera kure hanyuma nanone ufite izi ndirimbo z'igiswahili kuko utekereza kuvanga none waririmbye ikinyamurenge de fois igiswahili kuki uvanga indimi indirimbo impamvu kenshi nkoresha igiswahili hano ni igihugu ni ibihugu tuba turimo ni ururimi rwumvikana n'abantu benshi urebye muri East Africa abantu benshi ntabakoresha igiswahili bigatuma sasa nkoresha nyine imvugo yumvwa n'abantu benshi kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi akaririmbo gato k'igiswahili muzoririmbye You've done all for me. Waye muri English kandi. Eh karahari nyine iravanze. Biravanze. Okay, both silent English, yes. Okay. Kwa kesho ndio nakimbilia. Yeye huwa ananiangalia. Hakusita kunipokea. Milango pia kanifungulia. Kwa kesho ndio nakimbilia. Yeye huwa ananiangalia hakusita kunipokea milango pia kanifungulia Urakoze cyane iyo uririmba igiswahili na n'ikinyamurengo ururimi rwawe akavukire wumva itandukana ari irihe mu miririmbire niki kikuryohera kuririmba ururimi rwawe iteka nyine ruhora rukuryohera kubera ko ururimi ukunda gukoresha cyane ariko indimi z'amahanga cyangwa se ururimi udakoresha cyane kenshi rukunda kuzamo challenge z'amagambo ushobora spelling kenshi ni nk'izo ngizo zikunda kuzamo ariko kubera ko ari indimi tuba tuzi urebye ni nka byo bikunda kuzamo bukeya cyane nabwo Gabi kuba uri gukora umuziki none wa gospel sometime ugakoramo nizo z'umuco za gakondo intego yawe ni iyihe urifuza iki mu minsi iri imbere cyane ko wavuze ngo uririmba amashimwe hirya yo kuririmba amashimwe imana umuziki wawe urateganya kuzakumarira iki dukora umuziki ikintu nteganya byibuze buri muntu wese akora afite papasi y'ikintu ashaka kugeraho nanjye nuko nshaka ikivuga butumwa ryanjye rigera kure nkora ivuga butumwa nkora rigera ku bantu benshi ku mbaga nyamwinshi y'abantu benshi natwe tukivuza ko twagera kure muri musique kuko ni kure hehe kure yifuza kugera ni kure mvuga ni ku rwego rushimishije cyane cyane nka mu rwego nyine rw'umuziki tukazamuka nyine tukagera ku rwego rwiza icyo nshaka wewe urumva kubivuga butuma ryagera kure nubwira ngo bifashe abandi wewe urumva ariko umuziki wawe uzagufasha uzakumarira umuziki ni ikintu cyagutunga ugikora nka kariya ni ukuvuga ngo nyine nk'iyo rigeze kure nibyo ngibyo bizamo byose ukagutungamo urateganya noneho ko umuziki uzagera ukagutunga igituma mbibaje ni uko hari abantu bakora ibintu gusa kugira ngo ushimishe abandi ariko iyo ubikora noneho bikagutunga barabikubahira kandi bikagira agaciro kuko iyo ukora akazi k'ibyo ukunda bituma ubaho neza umuziki wakoze wa sekila cyangwa se umuco ni indirimbo nziza cyane iriya ndirimbo nabonye warayikoranye n'umusore wo hanze mwakoranye gute kugira ngo mwahuje ibitekerezo gute kugira ngo mukore indirimbo nziza nk'iriya
murakoze idea ni we wayizanye muri make indirimbo ni ye yandika imivugo ni umusore usanzwe wandika imivugo ama igitekerezo ko ni umukorera chorus noneho ndayimukorera dukorana gutyo urumva nyine social media byaroroshye duhita dukora biciye nyine muri izo nzira waturirimbira chorus ntoya waririmbye muri ya ndirimbo ya mana we mukozi w'umuhanga ukora udashingiye ku buranga umva intimba njye mfite ku mutima aya marira mbese azashira uyu mwijima mbese uzahita ahari ya mihana ubu habaye amatongo aya marira mbese azashira uyu mwijima mbese uzahita ahari ya mihana ubu habaye amatongo murakoze cyane ongeraho mana ongeraho ongeraho waririmbye hose warangize kuko ni hagufi kuko wanyakoreshaga imivugo nundi niyo chorus yose nyine nashatse kwigira mu ncamake naho waririmbye gusa wowe nyuma y'uko wari usanzwe muri gospel za gukora indirimbo nk'iyo iri very emotional wabyakiriye gute ntabwo wavuze tuwaja muri indirimbo z'iwacu nkava muri gospel cyane ko wumva ko ari byo bikora ku mitima n'amarangamutima y'abanyamurenge ni byiza kuko ni iwacu ariko buri muntu wese aba afite ikintu impamvu y'umuziki impamvu n'uwo yahisemo njye nahisemo gospel kuko nk'uko natangiye mbikubwira nshaka gutura imana amashimwe mu buryo bwanjye nyine aribwo nshoboyemo abantu bahamagawe mu buryo butandukanye hanyuma Gabi nyuma y'izi ndirimbo umaze gukora urateganya gukora iki mu minsi iri imbere mu muziki wawe no ku bafani umaze kugira murakoze amaproje mfite andi maproje ari inyuma indirimbo zindi nziza kubakorera ibindi bintu byiza bazishimira indirimbo ziramya imana ni nk'izo proje mbategurira cyane cyane ubu muri indasitiri y'abanyamurenge cyangwa abandi barimba gospel kandi role model wawe urebera ukavuga ati ndi kubyera ikirenge muciwe aranyisipayaringa mu bahanzi bandi ba gospel mu b'abanyamurenge Israel Mbonyi niwe ureberaho yego mu bandi moko nkunda umuhanzi bita Paul Clement arimba gospel yego n'umuki n'umutizedi n'umutanzaniya yego ni byiza cyane cyane ko unakoresha izo ndimi zombi urumva ko urimo wiga neza tugana ku musozi w'iki kiganiro hari abantu bagukurikiye basanzwe bategera indirimbo zawe hari abagukurikiye ari ubwa mbere bakubonye kuko BMC ikurikiranwa n'abantu benshi ku isi ahatandukanye n'iki wababwira n'iki wabasaba murakoze mbere na mbere ndashimira BMC TV kuba turi hano ku mwanya wanyu kuba mwadutumiye muri studio zanyu ndabibashimiye karibu tena ikindi ku bantu badukurikiranye batanzi bagende barebe ibikorwa byacu amazina nayavuze dutangira ni Musore Gabi kuri Instagram Facebook mbese kuri social media platform na YouTube ni Musore Gabi kila mahali ahantu hose izina ryoroshye cyane no gusacinga kuri YouTube yego bagende badusacinga badushigikire ikindi ndashimira famiye yanjye ndashimira
umuvandimwe wanjye Grafrey Shizirungu ni umugabo cyane ni umuntu uzumfasha na mushiki wanjye babana ni abantu bajya bamfasha cyane mu bintu bijyanye na music nanashimira n'umubyeyi wanjye wandeze kuva nkiri mutoya kugeza aho nganiye uku nguku akomeza no kunshigikira cyane no mu mpano zacu z'uburirimbyi ndanashimira n'abantu abakunzi bacu badukurikirana nshimira abantu bose badukurikirana bagende barebe ku ma social media yacu nk'uko nabivuze amazina ni Musore Gabi ahantu hose niho ushobora gusanga ibikorwa byacu inshigikira muri ubu buzima bw'umuziki mu mpano yanjye abanzi n'abatanzi mwese ndabashimira cyane ku mwanya wanyu kuba bagukurikiye kuba badukurikiranye Gabi reka ngushimire hanyuma abadukurikiye umuhanzi tumuzana hano kugira ngo tubasangize impano ye mwumve iyi si igizwe na story na information so mu gihe udategera udakurikira ntaho wagera nta nico wamenya iyi mpano y'uyu musore turifuza ko mu supportinga ndaza gufata link y'indirimbo yenyu pinning kuri ikiganiro kugira ngo uhite winjira muri channel yiwe ikintu cya mbere umaze kwinjiramo ni ukumukora subscribe murumva ko afite impano nziza cyane aririmba afite amashimwe y'Imana yamukoreye kandi akomeje gukora muzakomeza mubone n'ibindi ariko byibuza cano yiwe izamuke kugira ngo tumufashe kugera ku nzozi ze gushikirana birakwiye nanone ushobora kumugira inama muri comment hari abamurusha kuririmba hari ababona ko ari byakosora no kumuappreciatinga birakwiye umugire inama muri comment unamuvugisha wenda kuri social media ubaye wamuvugisha no kumushikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi kumusengera birakwiye umuntu wese akeneye mugenzi we kugira ngo abashe gutera intambwe ageraho yifuza ndagushimiye rero we wabanye natwe muri iki kiganiro abafite impano mwoye kuziryamisha mukomeze muzikoreshe kandi muzibyaze umusaruro mwari kumwe naje Bonfils Gapangwa mukomeze mugire umwaka musha niwo tubifurije abatarakora subscribe mwayikora kugira ngo ntimukaza mucikwa n'ibica hano mugire amahoro y'Imana rero turi kumwe nawe utaha